Nta modoka afite, ari perimi gusa. Yego, kubera perimi, bro. Ufite perimi yiga kaminuza, ntabwo ushobora gukena, Imodoka ariko baragatumije rwose kuri Dubai Port ngo kari Pro hafi manager. kuhagera. Araryo. Ushaka ko bumoseremana na action. Hanyuma rero ukaba uri ku ishuri sasa, hey! Ukaba uri ku ishuri wiga nko mu wa gatanu, uri umujene w'umuhungu, ewana ukina na football, bakwemera, inkumi zikwemera, ikigo cyose ari we cyemera ruvuyanga. Nta muntu utarize muri segonderi ugiye kureba iyi video, nta n'umwe. Abatarizemo bari kwigamo uyu munsi. Bagatumira nk'akantu k'abantu bazi ubwenge, ko bari bakora nk'amadeba. Urabyibuka mwatumiye nk'indi shuri mugakora débat y'Icyongereza, ukaba udashobora no kuzamura agatoki ngo utange argument, icyo utekereza kuri débat, bro, ukicara inyuma gutyo ukigunga paka ibintu byose birangiye, abana bakazamura agatoki, bavuga, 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 kubera ko utazi Icyongereza, bro. Niko gahinda Man, ka mbere wiga muri segonderi. Uzi yuko iyo abantu barimo kuvuga ururimi utumva, uba umeze nk'umunyabyaha. Wumva bari kugutuka, uba offended, wumva bari kugutuka. Uba umeze nk'umunyabyaha igihugu gishakisha. Cyane, wumva ushakishwa, Wowe wanted. wihishahisha. Uzarebe nk'uyu mwana atazi Icyongereza ari mu ishuri, mwarimu akavuga ati: "Noneho tereka mbabazi," ati yavuga ati: "Wowe," uhita yihisha Ukihisha. Ukihisha muri mugenzi wawe. Utari Ati: comfortable. "Wowe inyuma, wowe inyuma," akajya gutya ngo: "Man, uba ufite ipfunwe." Cyane, bitera ipfunwe. Rya rindi utigeze ubona ku isi ya rurema kubera kutamenya ururimi gusa. Ubundi njyewe nkiri umwana, papa yajyaga atubwira ngo nyine ntabwo yajyaga yemera nyine ko umuntu ashobora kubaza ubwenge atazi ururimi. Nibyo, ntabwo urwego uziho ururimi ntabwo aricyo kigero cy'ubwenge uzi, ariko nanone biragoye ko wasobanurira umuntu ko wize, uzi ibintu, utazi ururimi. Kwaguka mu ndimi z'amahanga ni ukwaguka mu bitekerezo na civilisation. Ikindi, iyo utazi indimi z'amahanga bikurimita mu bindi bintu ushobora kumenya. Ntabwo ushobora kwitoza wenda urugero ubwenge buhangano, ibintu bigezweho, ntabwo wakwigisha gukoresha application runaka, nk'ibintu dukoresha byo kweditinga amafoto n'amavideo. Izo application dukoresha, none se ko biba bitari mu Kinyarwanda, ni gute wakwigisha application? Wenda tuvuge uri gufata course kuri YouTube utazi Icyongereza, usanga abantu bakora batanga ayo makosi bakoresha indimi z'amahanga. Umwana w'Umunyarwanda ntihazagire umuntu umushuka. Kumenya Ikinyarwanda ni byiza, no kukivuga neza ni byiza, ariko no kugira indimi z'amahanga umenya ni byiza, ako Kongereza, ako Gafaransa, ako Gaswahili. Abantu ngiye nshaka guha message rero, nshaka kwivugira ikintu kimwe. Ngiye kuvuga mu Cyongereza, uvuge mu Kinyarwanda. Cyane. Ni quote ngiye kuvuga. Iravuga ngo: "Try and fail." Gerageza wenda bigutsinde. "But never fail to try." Ariko ntuzigere na rimwe ucika intege ngo unanirwe kugerageza. Ibyo bintu nibyo Gerageza nisabira abantu. kabone niyo byakunanira, kuko iyo bikunaniye urongera ukagerageza kandi hari ibyo usigarana, ariko ntuzigere ucika intege ku buryo ugeraho Unanirwe wanga kugerageza. kugerageza. So rero muri iyi minsi nabonye abana benshi bakangutse. Iki kiruhuko kirekire kiragora ko cyaje nyine muri summer, mu mpeshyi, mu gihe cy'iki hano mu Rwanda haba hari ivumbi ryinshi cyane. Nk'abantu baba mu byaro, ahantu hataba n'imihanda ya kaburimbo, biragora cyane. Ushobora kumara amezi 2 n'igice mu rugo, ukazasubira ku ishuri warazanye imyate cyangwa warwaye n'amavunja, kubera ko umwana arabyuka akabura n'impamvu yo koga. Ariko uzi ko urabyuka ukaba ufite aho ugiye, ushobora koga, ukisiga n'utuvuta, ukomeza ugasa neza ku buryo uzasubira ku ishuri utarahindaye imyate, amavunja, imbaragasa n'ibindi byinshi. So rero ukwiye kugira ka occupation kakongerera ubwenge mu bintu utazi. Rero umwana uvuye ku ishuri wiga nko mu wa kane segonderi, urabizi imyigishirize y'iki gihe, hari igihe uba wiga no ku ishuri kuri école primaire do batagira na computer science room, then bita ngo ni ama smart class, ukaba ushobora kugira aho wigisha nibura iyo wiga iyo computer, ushobora kugira aho wiga urwo rurimi n'ibindi bitandukanye. Abana bari smart, abana mufite ababyeyi bari smart, mushobora kujya muri Action College uyu munsi babandike, mwige, mwihugure, ntibatere ipfunwe, ntibatere isoni. Ni udufaranga duke cyane, ukajya kwihugura ukasubira ku ishuri hari ibintu kameme Iyi video wiyunguyeho ubwenge. Iyi video niba urimo kuyireba wiga muri segonderi, wiga muri primaire, mama wawe cyangwa papa wawe akaba atabashije kuyibona, genda uyimwereke. Icyo kubwira se, turi abantu bakuru. Mugezeho Turi abantu ubutumwa. bakuru. Ntabwo twakubeshya. Cya Cyongereza wiga muri segonderi cyangwa muri primaire, niba ubona kidahagije, bwira mama wawe uti: "Action College irahari kugira ngo impugure, inyongerere ubumenyi, nzasubire ku ishuri ebana ndi hejuru cyane." Hari n'abana biga imibare. Ngenda regretta kuba narize segonderi na primaire hatarabaho Action College, kubera ko ntabwo nigeze ngira abantu bantera courage yo kwihugura imibare. Natsindwaga imibare cyane, no muri kaminuza imibare yarantsindaga cyane bitarabaho mu mateka y'umuziki Nanjye nyarwanda. Sinaguseka. So, rero ushobora kuba uri inyuma, warasigaye inyuma mu mibare, ubona nyine utagendera kuri rythme y'abandi bana. Ushobora gufata amezi 2 ukigamwo imibare ku buryo usubira ku ishuri babandi bari baragusize hari agatambwe wabasizeho. Wumva wize amasomo wigishwa n'abarimu bari sérieux nko muri Action College, nibura ukiga ayo mezi 2. Mu kiruhuko waragiye muri Usubira Action ku College, ishuri imibare uyizi, ukora icyo siyansi bita uyizi. Break away mu magare. Bro, igikundi iyo mugeze Gucomoka ku mu ishuri, gikundi. uba waragicomotseho nkaha ni Rwamagana, uba warabasize kubera Action College, kubera kwihugura, kubera gukoresha igihe cyawe neza mu gihe cy'ibiruhuko. Nta rindi banga, ni iryo ngiryo. Abagiye gusoza ibizamini bya leta by'amashuri yisumbuye ya segonderi, mu gihe muzaba mutegereje nyine admission ya kaminuza, kubera ko abenshi basoza bamaze kugira imyaka 18, byaba bimeze gute uramutse ugiye muri kaminuza ufite catégorie yo gutwara ikinyabiziga? Urabyumva gute, Ruvuya? Urumva ubu ibizamini bya primaire numva bigiye kubirangira ejo, ibya primaire bizarangira ejo kuwa gatanu. Biraterwa n'igihe uzabonera iyi video, bizarangira hakurikireho ibya Ejo bundi. Hazakurikiraho ibya segonderi bya tronc commun, hakurikiyeho n'ibya segonderi nyine, donc byo gusoza amashuri yisumbuye. Utekereza iki igihe uzabonera admission ya kaminuza warabaye nibura ufite permis catégorie yo gutwara ikinyabiziga? Kanguha agastori Imyaka uzaba gakeya, uyigejeje? dusoze twigendere. Ejo bundi hari umuntu wantwaye muri Move, arambwira ngo yiga muri kaminuza, ashatse kuvuga ya hano i Kigali. Yiga ku manywa, nijoro aratwara. Nijoro aratwara. Noneho Muri iyi mihanda ya yarambwiye Kigali. ati: "Njyewe njya kubikora ibi bintu, nabanje kuzajya ntwara abantu banyoye agacupa." Ameze nk'umusare. Yihagarara ku tubari duke dukeya, wasohoka akavuga ati: "Se bose nkutware?" Ukamuha kontake ahagutwara, yakugezayo ukamwishyura, wamara kumwishyura Inoti 10, agafata inoti ya moto 20 gutyo. agasubiraho yagukuye, gutyo gutyo, inoti Nta modoka 10, afite, ari permis 15. gusa. Yego, kubera permis. Bro, ufite permis ya kaminuza ntabwo ushobora gukena, ntibishoboka. Ushobora Kaminuza kwiga ku manywa ugakora uyirangiza nijoro. cyane. Nibura Kaminuza uyirangiza ukishyura iyo ghetto. utazi igihe bigenda birangiriye kubera permis gusa. At least ukishyurira ghetto. Wakomeza. So murabyumva rero ko hari occupation nyinshi wakora, surtout nge nk'abana bagiye kuva muri segonderi bazajya muri kaminuza mu gihe ntazi kiri imbere. Ushobora kujya muri kaminuza hari ikintu wiyunguye. Ushobora kuba uzi kuvuga Icyongereza utari ukizi, ushobora kuba uzi kuvuga Igiswahili, Ikidage, Igishinwa utari ubizi. Hari n'abantu bazaba bakeneye nyuma ya segonderi gushaka ama scholarship yo kujya kwiga hanze, mu Budage, mu Bushinwa, scholarship yo mu Bushinwa cyangwa se mu Bufaransa no muri za Canada. Ushobora kuzaba nibura warihuguye mu rurimi ku buryo uzajya kwiga hanze uzi ururimi. Ariko iki kintu cya catégorie cyo numva kiri serious. Ntekereza ko umwana wese ugiye muri kaminuza akwiye kuba afite catégorie yo gutwara ibinyabiziga, nibura imodoka catégorie B at least, cyangwa ushobora no gutwara moto. Erega ushobora no kwiga kaminuza ku manywa, nijoro ukaroba, ugatwara moto, ukaba ushobora kwishyurira ghetto. Tugende. Numva ari ikintu cyiza Turimo cyane. turakerereza. Iberi agiye kwiga imodoka muri Beri Action yakoze College. Beri yakoze kudufata video, nawe ari kwiga muri Action College, ari gushaka catégorie B. Aravuga ngo mwarimu arimo aramuhamagara. Najye kureba mwarimu hariya ku Muhima, cya kibuga cya Action College cyihariye. Yakoreye provisoire arayitsinda. Rimwe gusa, yakubise None rimwe imodoka nk'inkuba. arayigerereye ngo Yakubise rimwe amakona arimo nk'inkuba. arayacamo ngo yirukanka. Angashaka no kugura imodoka, ariko Ah, baragatumije rwose kuri Dubai Port ngo kari From hafi manager kuhagera. Araryoshye cyane. Kuri iriya Kia K7. Yaravuze ati: "Jyewe Azica RBA niyo n'umuntu. natandukana nayo, nshobora kuzajya gusimbura ba Berine muri transport, Ay, ay, nkajya ay, nyikata ay, ay, kata ay. gake gake cyane, gake gake." Eberi mumwitege i Kigali kuri aya makoti Multi-purpose. n'umutebezi From manager. Kuvuga ngo from manager ngo shampiyona igiye gutangira. Agiye kuzajya kuri stade adutwara. Azaba azi ibintu byinshi. Niwe uzasimbura mu Byinshi. China, ndakurahiye. Ushobora kuzisanga RBA muhemba hafi miliyoni 2 ukiri kuri ka gashahara kawe kari aho Cabana, ngaho njye se kubera gukora ibintu miliyoni, byinshi urabona icyarimwe. nsa n'umuntu uriho byaranze. Yeah. Ibe, asante wana.